Ndabihaha ewana, ndabihaha icyo ndabona umunyanya nkazicwa n'inzara yampaye nkata wiki, ndabihaha agira uwo ntangira gusa. Abo we sha umva ndabyuza. Salama salama rwungu. Oh, Jean Paul mwene wacu. Murakomera mwa. Muracyane. Barakomeye. Ndaho urakomeye. Mbona ufite agafuka n'inkoni zishawe. Shatse gaho ngiye guhaha. Byo mwigize ngo umuhungu wanjye ngazicwa n'inzara. Reka reka reka. Ntabwo azabibura. Yirirwaga arabunza rura ufuse ngo ugende bite. Ah, ibyo mwigize byose. Ese sha, ngo muri kumbwira ngo mwigize abarokore ku ngufu. Twe tuzinywa tubaki. Ngiye kunywa inzoga ndataha nasinze ariko umwanya namuhaye. Waza umbaza iki? Cyangwa cyane. Igiteye agahinda ni kimwe. Kunywa inzoga umwana wawe kwirirwa arabunza ruriya rufu rwe ngo ni inda. Kandi ngo yitwa afite papa we. Nta soni koko. Urambabaje, urambabaje. Sha, urambabaje, sha, Ahubwo bakera bararirimbaga nyamara kumva ari kumwe. Mbega inzara! Ubu ikimbaje ni ukuntu papa agiye kuza yasinze, yandika umunani nta n'umunani ari amatu, inzara y'imwiruza cyazankura mu uru rugo. Nanisinziriye numva inzara yanapfutse umuntu. Ndabona hariya nyana y'imbwa imbwire sha, imbwire sha, urabona sha, imbwire kujana ubundi karindwi ubu wanyama. Ubu wanyama nyamara siko sha n'ubu ibi ni ikira none ndayo mwana niwe ndabazanye. Mungu wanyama yamaye Mungu mama yamaye data ibi ni ikira God have mercy upon us. Mama. Jesu! Iyo utekereje ukuntu uba wasinze ukareba mu rugo, ubundi wo mu rugo na harimo imbwa zingahe? Mungu ja mungu wanjye nakwemera niyo yindi ngo tujye. What? Ni ya yindi imwe yonyine. Mbese ubwo umupapa wifata akanywa inzoga n'ibyo yari agiye guhaka yakoresha yose, ubwo yewe wamwitikira? Ah, mungu wanjye rero icyo muboneye abagabo nk'abo ngabo bitwa imbwa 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 imbwa. Ubwo nawe uriyo nyine. Uranyumvira inyana y'imbwa unyise imbwa nakubyaye sha, unyise imbwa. Umva umva umva, mvera mu rugo, mvera mu rugo. Imana. Ubu iki gihe nk'isi yacu hari umuntu wari ufite ibibazo ntabwo none ifite umunezero gusa. Umeze gutya zishyana amahwa. Shabyihorere Imana. Igifu kiri kukurya se? Wapi cyanange, uzi kiriya gisaza ngo ni bacyafashe amafaranga ngo kigiye guhaha yose cyazanye cyabereye to. What? Ahubwo kiri Nkibivuga ejo twarahuye arambwira ngo agiye guhaha. Mana yanjye, avuga ngo agiye guhaha kumbe ntabwo yahashe. Mbese. Basi bwira ikintu nkora, ariko umpa ibyo kurya by'uyu munsi. Ndabiguha, ariko ni igihano ngiye kuguha gikomeye. Ikihe? Ibiryo by'iki gihe biravuna. Ugiye kuvuga ngo ruzungu ngo urimbwa inshuro 10. What? Bivuga, ndabiguhereza mwa, ibiryo biravuna. Ruzungu papa n'imbwa. Rimwe. Ruzungu papa n'imbwa. Kabiri. Ruzungu papa n'imbwa. Gatatu. Ruzungu papa n'imbwa. Papa n'imbwa, ruzungu, ruzungu papa n'imbwa. God have mercy upon us. Wabonye undi se rero? Fata kano kabage gende. Sha, umva. Papa, ibintu nakoze ntabwo ndi uwo kubabarirwa. Cyangwa se sha. Day.